Nkuko bivugwa namwe mu baturage batuye ndetse n'abasura ikiyaga cya Karago giherereye mu murenge wa Karago w'akarere ka Nyabihu, ngo ibikorwa by'aborozi bikomeje kubangamira iki kiyaga. Ni mu gihe bamwe mu borozi baragira ndetse n'abakora ibikorwa bigiye bitandukanye mu bishanga ndetse no ku nkombe z'iki kiyaga bavuga ko ari urwuri bahawe na leta. Turagera mu gishanga ni ku kiyaga leta yaduhaye urwuri. Ntushe twiragerera bisanzwe tu iyo baje kudufata natwe turacumuka nta twakwirukankira mu kiyaga. Ari umusozi tuyeho neza itazurira umusozi nabo ntabwo badukurikira zarenze dasa neza ziza kudufata twaragiye mu kigo abasirikare bakadufata uri kubona ko harimo itandukaniro hano iki ni icya leta iki ni icya gisirikare turagiye hano ni abasirikare badufata abaturage hano ni dasa. Aba bashumba bakomeza bavuga ko nubwo hari igihe bafatwa bagacibwa amande agera ku 50,000 kuri buri nka, ngo ibikorwa byabo ntibibangamira urusobe rw'ibinyabuzima, ngo ahubwo ababibangamira ni abacukura imigende y'amazi igamije gutega amafi ngo maze amazi yakuzura amakiroha muri iki kiyaga bikaba intandaro yo gufa kw'amafi yo muri iki kiyaga. Tubona imbogamizi tubona ni uko baba badufashe tukishyura amafaranga. Buriya babafashe mu ishuri ntangaye kumva se nkandi nkimwe nkimwe ntabyo ubundi byangirika munsi nta nyoni zipfa mva ibintu byose ubundi baba biri mu buryo muri mu gishanga ababyica ubundi ni bano bacukura imigenda bica amafi nyine bamanuka ibitaka bagacukura zino migenda nyine umugezi gwakuzura guhita gumena muno nyine amafi agapfa ubundi nyine natwe tuza kwibisha ubwatsi zataha amahoro zikagenda badufata nyine ziganafatwa. Yongwe TV iganira na Mukandayisenga Antoinette umuyobozi w'aka karere ka Nyabihu yadutangaje ko bakoreramo ibikorwa bihabanye n'amategeko bafatwa bagacibwa amande ndetse n'abantu bantu baharagirira bagafatwa baganwa nk'uko amategeko abiteganya ngo kuko uretse no kuragira mu kiyaga ngo no kuragira ku gasozi ntibyemewe. By'abantu baragira ahantu badakwiriye kuragirwa by'abantu baragira se inka ku gasozi amatungo ku gasozi iyo hari abo dufashe turabahana nk'uko ibwiriza ribivuga ryacu tukabahana ariko nanone kubera ko hari abateye ubwatsi biba ngombwa yuko n'abantu bashobora kubukenera n'ubukeneye wemewe ko ajya kubufataho ajya kubwahira akabushyira inka cyangwa se amatungo aho wari mu biraro. Ikindi murabizi ko habamo n'inyoni hariya iyo hadakomeje kuvogerwa cyane nibwo bituma ibinyabuzima bihari bibasha kubaho neza. Rero icyo navuga ni icyo ngicyo kijyanye no kubahiriza amabwiriza y'inama njyanama ibihano bigenerwa abantu baragira ku gasozi bikubahirizwa ibigenerwa ibikorwa byakorerwa cyangwa kwangiza uburyo habungabunzwe nabyo bakabihanirwa. Mu 2021 amazi yo muri iki kiyaga cya Karago yaragabanyutse bigira ingaruka zikomeye ku mafi yo muri iki kiyaga kuko amwe yapfuye ndagahunga bikaza kugabanya umusaruro w'abakoreragamo umushinga w'ubworozi bw'amafi ndetse na ba mukerarugendo bagenderaga iki kiyaga bakaza kugabanyuka. Turagera mu gishanga ni ku kiyaga leta yaduhaye urwuri. Ntushe twiragerera bisanzwe tu iyo baje kudufata natwe turacumuka nta twakwirukankira mu kiyaga ari umusozi tuyeho neza itazurira umusozi nabo ntabwo badukurikira zarenze dasa neza ziza kudufata twaragiye mu kigo abasirikare bakadufata uri kubona ko harimo itandukaniro hano iki ni icya leta iki ni icya gisirikare turagiye hano ni abasirikare badufata abaturage hano ni dasa. Aba bashumba bakomeza bavuga ko nubwo hari igihe bafatwa bagacibwa amande agera ku 50,000 kuri buri nka, ngo ibikorwa byabo ntibibangamira urusobe rw'ibinyabuzima, ngo ahubwo ababibangamira ni abacukura imigende y'amazi igamije gutega amafi ngo maze amazi yakuzura amakiroha muri iki kiyaga bikaba intandaro yo gufa kw'amafi yo muri iki kiyaga. Tubona imbogamizi tubona ni uko baba badufashe tukishyura amafaranga. Buriya babafashe mu ishuri ntangaye kumva se nkandi nkimwe ntabyo ubundi byangirika munsi nta nyoni zipfa mva ibintu byose ubundi baba biri mu buryo muri mu gishanga ababyica ubundi ni bano bacukura imigenda bica amafi nyine bamanuka ibitaka bagacukura zino migenda nyine umugezi gwakuzura guhita gumena muno nyine amafi agapfa ubundi nyine natwe tuza kwibisha ubwatsi zataha amahoro zikagenda badufata nyine ziganafatwa.
Yongwe TV ganira na Mukandayisenga Antoinette umuyobozi w'akakarere ka Nyabihu yadutangaje ko bakorera ibikorwa bihabanye n'amategeko bafatwa bagacibwa amande ndetse n'abantu bantu baharagirira bagafatwa baganwa nk'uko amategeko biteganya ngo kukuretse no kuragira mu kiyaga ngo no kuragira ku gasozi ntibyemewe by'abantu baragira ahantu badakwiriye kuragirwa by'abantu baragira se inka ku gasozi amatungo ku gasozi iyo hari abo dufashe turabahana nkuko ibwiriza ribivuga ryacu tukabahana ariko nanone kubera ko hari abateye ubwatsi biba ngombwa yuko n'abantu bashobora kubukenera n'ubukeneye wemewe ko ajya kubufataho ajya kubwahira akabushyira inka cyangwa se amatungo aho wari mu biraro ikindi murabizi ko habamo n'inyoni hariya iyo hadakomeje kuvogerwa cyane nibwo bituma ibinyabuzima bihari bibasha kubaho neza rero icyo navuga ni icyo ngicyo kijyanye no kubahiriza amabwiriza y'inama njyanama ibihano bigenerwa abantu baragira ku gasozi bikubahirizwa ibigenerwa ibikorwa byakorerwa cyangwa kwangiza uburyo habungabunzwe nabyo bakabihanirwa mu bihumbi 2021 amazi yo muri iki kiyaga cya Karago yaragabanyutse bigira ingaruka zikomeye ku mafi yo muri iki kiyaga kuko amwe yapfuye ndagahunga bikaza kugabanya umusaruro w'abakoreragamo umushinga w'ubworozi bw'amafi ndetse na ba mukerarugendo bagenderaga iki kiyaga bakaza kugabanyuka turagera mu gishanga ni ku kiyaga leta yaduhaye uguri ntushe twiragerera bisanzwe tu ibaje kudufata natwe turacumuka nta twakwirukankira mu kiyaga nta n'umusozi tubeho neza itazurira umusozi nabo ntabwo badukurikira zarenze daso nizo ziza kudufata twaragiye mu kigo abasirikare bakadufata uri kubona ko harimo itandukaniro hano iki ni icya leta iki ni icya gisirikare turagiye hano ni abasirikare badufata abaturage hano ni daso aba bashumba bakomeza bavuga ko nubwo hari igihe bafatwa bagacibwa amande agera ku 50,000 kuri buri nka ngo ibikorwa byabo ntibibangamira urusobe rw'ibinyabuzima ngo ahubwo ababibangamira ni abacukura imigende y'amazi igamije gutega amafi ngo maze amazi yakuzura amakirohwa muri iki kiyaga bikaba intandaro yo gufa kw'amafi yo muri iki kiyaga tubona imbogamizi tubona ni uko baba badufashe tukishyura amafaranga buriya babafashe mu ishuri nkangaye kumpa se nkandi nkimwe ntabyo ubundi byangirika munsi nta nyoni zipfa mva ibintu byose ubundi biba biri mu buryo muri mu gishanga ababyica ubundi ni bano bacukura imigenda bica amafi nyine bamanuka ibitaka bagacukura zino migenda nyine umugezi wakuzura ugahita gumena muno nyine amafi agapfa ubundi nyine natwe tuza kwibisha ubwatsi zataha amahoro zikagenda badufata nyine ziganafatwa Yongwe TV ganira na Mukandayisenga Antoinette umuyobozi w'akakarere ka Nyabihu yadutangaje ko bakorera ibikorwa bihabanye n'amategeko bafatwa bagacibwa amande ndetse n'abantu bantu baharagirira bagafatwa baganwa nk'uko amategeko biteganya ngo kukuretse no kuragira mu kiyaga ngo no kuragira ku gasozi ntibyemewe by'abantu baragira ahantu badakwiriye kuragirwa by'abantu baragira se inka ku gasozi amatungo ku gasozi iyo hari abo dufashe turabahana nkuko ibwiriza ribivuga ryacu tukabahana ariko nanone kubera ko hari abateye ubwatsi biba ngombwa yuko n'abantu bashobora kubukenera n'ubukeneye wemewe ko ajya kubufataho ajya kubwahira akabushyira inka cyangwa se amatungo aho wari mu biraro ikindi murabizi ko habamo n'inyoni hariya iyo hadakomeje kuvogerwa cyane nibwo bituma ibinyabuzima bihari bibasha kubaho neza rero icyo navuga ni icyo ngicyo kijyanye no kubahiriza amabwiriza y'inama njyanama ibihano bigenerwa abantu baragira ku gasozi bikubahirizwa ibigenerwa ibikorwa byakorerwa cyangwa kwangiza uburyo habungabunzwe nabyo bakabihanirwa mu bihumbi 2021 amazi yo muri iki kiyaga cya Karago yaragabanyutse bigira ingaruka zikomeye ku mafi yo muri iki kiyaga kuko amwe yapfuye ndagahunga bikaza kugabanya umusaruro w'abakoreragamo umushinga w'ubworozi bw'amafi ndetse na ba mukerarugendo bagenderaga iki kiyaga bakaza kugabanyuka turagera mu gishanga ni ku kiyaga leta yaduhaye uguri ntushe twiragerera bisanzwe tu ibaje kudufata natwe turacumuka nta twakwirukankira mu kiyaga nta n'umusozi tubeho neza itazurira umusozi nabo ntabwo badukurikira zarenze daso nizo ziza kudufata twaragiye mu kigo
basekere bakadufata urukubona ko hari imitandukaniro hano kije ikintu cya leta ikintu cya gisirikare turagiye hano ni abasirikare badufata twaturagiye hano ni daso aba bashumba bakomeza bavuga ko nubwo hari igihe bafatwa bagacibwa amande agera ku 50,000 kuri buri nka ngo ibikorwa byabo ntibibangamira urusobe rw'ibinyabuzima ngo ahubwo ababibangamira ni abacukura imigende y'amazi igamije gutega amafi ngo maze amazi yakuzura amakiroha muri iki kiyaga bikaba intandaro yo gufa kw'amafi yo muri iki kiyaga tubona imbogamizi tubona ni uko baba badufashe tukishyura amafaranga buriya babafashe mu ishusho nkangaye kuka se nkandi nkimwe ntabyo ubundi byangirika munsi nta nyoni zipfa mva ibintu byose ubundi baba biri mu buryo muri mu gishanga ababyica ubundi ni bano bashukura imigenda bica amafi nyine bamanuka ibitaka yaba bagacukura zino migenda nyine umugezi gwakuzura guhita gumena muno nyine amafi agapfa ubundi nyine natwe tuza kwibisha ubwatsi zataha amahoro zikagenda badufata nyine ziganafatwa Yongwe TV ganira na Mukandayisenga Antoinette umuyobozi w'aka karere ka Nyabihu yadutangaje ko bakoreramo ibikorwa bihabanye n'amategeko bafatwa bagacibwa amande ndetse n'abantu baharagirira bagafatwa baganwa nk'uko amategeko abiteganya ngo kuko uretse no kuragira mu kiyaga ngo no kuragira ku gasozi ntibyemewe by'abantu baragira ahantu badakwiriye kuragirwa by'abantu baragira se inka ku gasozi amatungo ku gasozi iyo hari abo dufashe turabahana nk'uko ibwiriza ribivuga ryacu tukabahana ariko nanone kubera ko hari abateye ubwatsi biba ngombwa yuko n'abantu bashobora kubukenera n'ubukeneye wemewe ko ajya kubufataho ajya kubwahira akabushyira inka cyangwa se amatungo aho wari mu biraro ikindi murabizi ko habamo n'inyoni hariya iyo hadakomeje kuvogerwa cyane nibwo bituma ibinyabuzima bihari bibasha kubaho neza rero icyo navuga ni icyo ngicyo kijyanye no kubahiriza amabwiriza y'inama njyanama ibihano bigenerwa abantu baragira ku gasozi bikubahirizwa ibigenerwa ibikorwa byakorerwa cyangwa kwangiza uburyo habungabunzwe nabyo bakabihanirwa mu 2021 amazi yo muri iki kiyaga cya Karago yaragabanyutse bigira ingaruka zikomeye ku mafi yo muri iki kiyaga kuko amwe yapfuye ndagahunga bikaza kugabanya umusaruro w'abakoreragamo umushinga w'ubworozi bw'amafi ndetse n'abamukerarugendo bagenderaga iki kiyaga bakaza kugabanyuka Jacques Tuyishime Yongwe TV mu burengerazuba bw'u Rwanda